Yes, bihe byiza kuri mwese nshuti bakunzi ba Think Again YouTube channel ya mbere kugeza amakuru agezweho ako kanya kandi yihuse. Kuri ubu ngubu rero Bamporiki Edouard n'ubundi akomeje kuba inkuru nyamukuru iri kuvugwa cyane kurusha izindi hano mu gihugu. Nyuma y'uko ku munsi w'ejo hasohotse itangazo rivuga ko yirukanwe ku mirimo ye yo kuba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco. Ubu rero n'ubundi biganiro kuri iyi ngingo byakomereje kuri Twitter, aho mu kanya gato gashize uyu mugabo yanditse kuri Twitter amagambo navuga ko aremereye cyane yo kwemera icyaha no gusaba imbabazi umukuru w'igihugu, ariko noneho ibyo umukuru w'igihugu yamusubije byo ni ibindi bindi byaje nabyo kugarukwaho no gutangarirwa na benshi. Muri iki kiganiro rero ngiye kukubwira byose uko byagenze ndetse n'igisubizo nyakubahwa Paul Kagame perezida w'u Rwanda yahaye nyine uyu Bamporiki. Birumvikana ko wageze hano kuri Think Again niho honyine wumvira amakuru nk'aya agisohoka ukayamenya mbere y'undi wese. Nge nitwa Oscar Dushime, guha ikaze. Ndacyaguha nanone ikaze mu kiganiro cyacu ariko kandi nanone cyanyu. Bamporiki ni umwe mu bayobozi bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane by'umwihariko urubuga rwa Twitter, ndetse akaba ari n'umwe mu bakurikirwa cyane. Mbere y'uko rero bitangazwa ko yirukanwe ku mirimo ye ndetse kafungiwe iwe mu rugo, poste yaherukaga gushyira kuri Twitter ni poste yagiraga iti ubwenge buza ubwenge. Yanayo ni amagambo yagarutsweho n'abantu benshi bibaza icyo yashakaga kuvuga, ariko nyine byabaye rumira na nyoni birayoberana buri wese byari byamucanze. Kuva ejo rero yafungirwa iwe mu rugo kugeza uyu munsi yaratarongera gupostinga ikintu na kimwe kuri Twitter. Gusa mu kanya gashize nibwo rwose yongeye gukora post cyangwa se gushyira post ku rubuga rwe rwa Twitter asaba imbabazi. Gusa mbere ya byose ni poste yashyizeho mu kanya ku itariki esheshatu nyine z'ukwa gatanu 2022, n'uyu munsi hari sa 12:55 z'umugoroba mu kanya rwose. Yanditse rero ati nyakubahwa umukuru w'u Rwanda ataginga Paul Kagame ati narahemutse umutima wanze kumpa amahwemo. Bavandimwe inshuti zanjye namwe bakurikira namwe bankurikira kuri uru rubuga, nakoze icyaha cyo kwakira indonke. Indonke nyine yavugaga ha ubwo ni ruswa muri rusange. Yakomeje agira ati nkaba ntafite irindi jambo navuga usibye kubasaba mwese imbabazi, ndatakambye. Yasoje agira ati ndatakambye. Ayo ngayo rero ni amagambo y'uyu mugabo Bamporiki Edouard asaba imbabazi umukuru w'igihugu. Birumvikana rero ni inkuru yagombaga cyangwa se poste yagombaga gutangwaho ibitekerezo n'abantu benshi bamukurikira kuri uru rubuga rwa Twitter. Witwa rero Yumva Jean Paul yahise aza kuri ya poste ya Bamporiki ashyiraho komenti nk'umuntu nyine umukurikira wari wasomye ibyo ya postinze. Yesaza rero aramubwira ati imbabazi z'Uwiteka nabo yahaye ubutware zikubeho, kandi ntukongere gukora ibisa bityo ukundi. Uyu nguyu we rero urumva ko bisa naho yaramubabariye mu by'ukuri aramutse ari we utanga imbabazi, urumva ko yari yazimuhaye. Gusa Paul Kagame nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda nawe yaje agira icyo avuga. Maybe ko yasubizaga uyu witwa Jean Paul wari umeze nk'ahaye Bamporiki imbabazi. Paul Kagame rero we yahisaza aravuga ati ibyo uvuga wowe bifite ishingiro, ati kutongera gukora ibisa nk'ibyo yakoze bibi. Ariko arenza ati bitari uguhora mu bibi ugahora usaba imbabazi, ugahora usaba kubabarirwa. Sorry niko yanditse. Yakomeje agira ati ibya Bamporiki niko bimeze, hari n'abandi bameze gutyo. Ati umuntu wese yakora icyaha ariko no kukirinda birashoboka. Uwo ni Paul Kagame. Yasoje agira ati guhanwa nabyo birafasha. Mu yandi magambo yavugaga ati
yasaba imbabazi yagira ariko no guhanwa ni ngombwa kugira ngo nyine ibyo byaha bicike cyangwa se abantu nibakomeze kubikora. Nuko nguko rero ibintu byifashe kugeza ubu ngubu, niyo makuru ari kuri Twitter. Yasabye imbabazi, reka wenda tuze kureba niba hari ikindi, hari indi myanzuro yafatwa, ariko igihari cyo nuko ubutabera bwabyinjiyemo bwatangiye kumukurikirana nubwo bwose arimo gusaba imbabazi. Aya magambo rero yayanditse mu gihe afungiye iwe mu rugo, ndetse iperereza ku byo akekwaho rirakomeje. Ribo igitangaza ko Bamporiki akurikiranwe, umuvugizi w'uru rwego Dr. Murangira B. Thierry yavuze ko umugenzacyaha yamutegetse kutarenga urugo rwe. Ni mu gihe rero n'ubundi abantu benshi bari bakomeje kugenda bibaza batese kuki Bamporiki we yafungiwe mu rugo, kandi abandi basanzwe bahita bajyanwa muri za kasho byihuse, bakavuga bati wenda nuko yaba ari umuyobozi ukomeye, wenda nicyo bagendeyeho bamutandukanya cyangwa se bamufunga mu buryo budasanzwe bwo kumufungira mu rugo, bati wenda nuko ari umuntu ukomeye. Ariko Thierry umuvugizi wa RIB we yavuze ko atari byo, ahubwo ko ibyo gufungirwa umuntu mu rugo nabyo biteganywa n'amategeko y'u Rwanda. Yagize ati rero mu gihe kiperereza niyo haba hari impamvu zikomeye zo gukeka ko umuntu yakoze icyaha cyangwa se ko yagerageje kugikora, umugenzacyaha cyangwa se umushinjacyaha ati ashobora gutegeka ukekwa ibyo agomba kubahiriza. Ni mu by'umugenzacyaha yamutegetse rero ati harimo no kutarenga imbago z'urugo rwe. Icyaha cyo gusaba cyangwa se kwakira cyangwa se gutanga indonke Bamporiki yemeye ko yagikoze. Rero aramutse agihanishwe n'inkiko yahanishwa igifungo byibura kiri hejuru y'imyaka 5 ariko kitarenze 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'indonke yatse cyangwa se yakiriye. Bamporiki w'imyaka 39 yagizwe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco mu mpinduka zakozwe n'umukuru w'igihugu ku itariki ya 7 Ugushyingo muri 2019. Mbere yari umuyobozi w'itorero ry'igihugu, umwanya n'ubundi yagiyeho muri 2017 ubwo Perezida Paul Kagame yaramaze gutorerwa manda ye ya 3. Mbere yaho hari hashize imyaka 4 Bamporiki ari umudepite. Kayo nguko rero ngibyo ibihari, ngibyo biri kuvugwa muri aka kanya. Nanjye wenda reka mbe mpini ahangaha umeze ngo ukurikiranire iby'iyi dosiye, iby'iki kibazo cyangwa se iby'iyi saga ya Bamporiki. Ubwo ibirakomeza bigenda bigerwaho, nanjye ndi hano kugira ngo mbikugezeho 5 kuri 5. Wakoze gukurikira Think Again, kora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, bya buri kanya, bya buri munota tugenda tubagezaho. Nitwa Oscar Dushime, Imana ibarinde.